Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru, ngiye kubagezaho amakuru cyangwa se amateka ya Mico The Best. Abafana ba Mico The Best aho muri hose ndabasuhuje, Nyagasani nabaho umugisha utagabanyije. Twakomeje. Mico The Best akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 31 z'ukwa gatanu 2014. Ndaza kubakusanyiriza abahanzi bose batangiye muri 2014, niho abahanzi benshi cyane ku mateka amaze kugenda negeranya ndi kubona aribo benshi cyane batangiye muri 2014. Mico The Best akaba amaze kugeza indirimbo zingana n'indirimbo 43 ku rubuga nka YouTube. Mico The Best akaba afite abasubscriber cyangwa se abantu bamukurikirana, abasubscribers bangana n'154,000. Mico The Best akaba amaze kurebwa na miliyoni 17, nibo bantu bamaze kumureba. Mico The Best akaba afite imbuga nkoranyambaga akoresha, ushaka kumukurikirana wamusangaho cyangwa se hazaho TikTok, Instagram, Facebook na Twitter. Zimwe mu ndirimbo yagiye akora zitandukanye hazaho Inanasi, Umunamba, Igare, Imashini, Twembi n'Ubunyunyusi. Izo ni indirimbo yagiye akora. Mboneyeho kwakira abantu mwese mugeze kuri uyu muryango mushya, uyu muryango udaharanira inyungu. Ndabakiriye cyane, ikaze. Muramenye ntimugende nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba wahageze kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi, cyangwa se s'abonner kugira ngo uzabone notification mu gihe twauploadinze izindi video. Ntabwo uri igitambambuga ngo wabura like, comment cyangwa se s'abonner cyangwa subscribe. Uyu muryango twamamariza ubuntu. Kora subscribe ubundi we witeganyirije iteka ryose ubuziraherezo. Niba ukeneye kwamamaza, twandikire muri comment, nabyo turaza kukwamamariza muri video ikurikiraho. Mu minsi mikeya turatangira kujya live, tuzajya dutanga nimero zacu muduhamagare tubamamarize ku buntu. Okay, nkuko nagiye ngaruka ku ndirimbo Mico The Best yagiye akora nk'Ubunyunyisi, Umunamba, Igare, Indembo na Twembi n'izindi zigiye zitandukanye yagiye akora, kandi akaba yarigaruriye imitima ya benshi. Uyu muhanzi nubwo yigeze gutangira umuziki bimugoye cyane, ndaza kubakorera umuzi n'umuzingo cyangwa se inkomoko ya Mico The Best n'andi mateka ye, ubuzima yabayemo. Ese Mico The Best ni muntu ki? Ubutunzi afite, amafaranga ahembwa, byose ndaje mbibagezeho gatanu kuri.